henshi bikunze kugarukwaho bikavugwa bamwe bakabyemera abandi ntibabyiyumvishe kumva ko hari umuntu ushobora kugira ibitsina bibiri icyarimwe aha mu byumve neza ndavuga igitsina gabo ndetse n'igitsina gore uretse no kuba wenda barabyukanye ukisanga ufite ibyo bitsina bibiri no mu mitekerereze hari uburyo byahindutse no mu mitekerereze byarahindutse ndetse cyane benshi tubyiruka cyangwa se tukiri abana ndetse n'ababayeho hambere twagiye dukunda kubyumva bivugwa ariko abashobora kuba wenda barabyiboneye bakabihagararaho ni mbarwa njye ubavugisha nonaha muri aka kanya habuze gato ngo mbyibonere neza n'amaso yanjye bwite ubwo nahuraga n'uwitwa Miss Minyago wiyemerera ko afite ibitsina bibiri kandi byose ibikora neza hari abantu bashobora kuba bakuvuga ngo uyu musore cyangwa se uyu mukobwa ni umutinganyi ntabona byo babikwita benshi cyane ntago ari byo oya ntago ari byo kandi ubana n'umugabo kandi ntaruwe kandi nakubwiye kubera ari bibiri bikora kimwe kiri mu mwanya wacyo gikora akazi kacyo muri make nawe ntuzi ukuntu wabisobanura nanjye nta busobanuro mfite kuko iyo nabaye umugabo urabyumva biba ari indoro nyine nakubwiye ko ari gushaka ibase y'amazi kuko n'ahandi ntajya ngo banyemerere nubwo kenshi bikunze kuvugwa ko abafite ibitsina bibiri usanga baba barabivukanye kuri Miss Minyago biratandukanye kuko yivugira ko yavutse ari umuhungu nk'abandi ndetse agakura ari umuhungu akaza guhinduka nyuma amaze kurogwa n'umukobwa avuga ko yabenze uyu mukobwa ngo akaza kubyigamba ko ari we wamuroze nitwa Miss Minyago Miss Minyago yego Miss akazina Miss byaturutse Miss nyine ni akazina niswe maze kwisanga nahindutse umukobwa bivuze ngo ibyo twumvise amakuru twakumvisheho n'impamo nukuri kubera yuko mu myaka ibiri ishize nibwo naryamye mbyuka nahindutse gutya ariko hari umukobwa twari dufitanye ikibazo twateganyaga kubana ariko biba ngombwa ngiye ko mbyanga mbyanze akajya mbwira ngo hari amafaranga abakobwa benshi nzakorogesha akajya ahora bihigira nyine buri kodi akambwira ngo nzakorogesha nyuma y'uko mwanze byaje kurangira agiye kundogesha agezeyo njye naryamye ndi umugabo bisanzwe njye ukasanga afite ibitsina bibiri ibyo bintu tubwira ni ukuri ni impamo byabayeho ibyo ngibyo byabayeho kuko ni umukobwa umukeneye wakoze ibyo ngibyo nakugeza n'iwabo atuye ahagana he atuye hano hakurya y'amazi aho benshi bazi nko mu gafunzo munyabitekere hanyuma yagushinje ko hari amafaranga menshi y'abakobwa cyangwa nayo warayariye urabyumva nayiwe amasake amasake gute isake nyine buri uko ngiye iwabo yarabagwaga nyine ubundi nkayivuna ibyo binkitambukira wari uzi ko bizakugiraho ingaruka ubwo hoya ntabwo nzi ko bizangiraho ingaruka nabikoraga nk'ingeso iri aho ngaho nyine bya bindi bitubuhehezi watendekaga abandi ahubwo bari benshi cyane kuko kari agace kabamwe abakobwa benshi nyine numvaga ko gahunda nta yindi nyine ari ukuba rya gusa kandi kuko abo bose baba bakoze bakuze bivuze ko baba barabuze abagabo se bya bindi bita kugumirwa hanyuma ubwo ngubwo atangiye kukubwira ko azakuroga wumvaga akomeje cyangwa waketse ko ari ukukubeshya njyewe nari nzi ko ari bya bindi by'abakobwa baraho nyine bateye gukanga umuntu ntabwo nari nzi ko harimo ukuri ahubwo nabonye ko ari ukuri mbyisanzeho mbona ahubwo ndabyutse mu cyimbo cy'uko nakambaye imyenda yanjye mitira ku bitenge bya mukecuru mpita ko nambara abibonye ati se wasaze njye nkumva nyine nta kibazo ni ibintu biri aho gusa
nangira kujya mfata amafaranga nayo bonanga njya mu isoko ngata niyugurira imyenda y'abakobwa. Ndamindoka gutyo nyine. No kuvuga ngo uretse no kuba wenda barabyukanye ukisanga ufite ibyo bitsina bibiri no mu mitekerereze hari uburyo byahindutse. No mu mitekerereze byarahindutse ndetse cyane. Kuko kujya mu nzira n'ahandi nambaye igikobwa mba numva nasoni binera n'ikibazo kuko ahantu hose ndigendera. N'ubu ngubu urabona gutya ndasutse mukanya ndajya guhaha mu isoko nta kibazo wambaye gutya na ikabisa. Ubwo se uwo munsi ubyuka ujya gufata ibitenge bya mama wawe, mama wawe yarabibonye abona urakenyeye bavuze ngo iki mu rugo iwanjye? Mu rugo nyine babibona bahise kubatangira guhamagara abanyamasengesho baraza barasenga ariko ntacyo bari guhindura nyine kw'ibyo. Barumiwe biraho babura icyo bafata n'icyo bareka nyine ko barasenze biranga. Hanyuma waryamye uri muzima nk'uko usanzwe umeze, ndumva no mu mitekerereze umeze neza, wabibonye ryari? Ni ryari wumvishije ko byahindutse? Hari impinduka wigeze wumva muri wowe zibaye? Mu ijoro nibwo numvishe nazi ukuntu merewe sinzira bidasanzwe. Bwakeye mu gitondo hari nakangutse nka saa tanu z'amanywa. Uraryamiriye cyane? Nkangutse ndebye nakikoraho narebura ndi rimwe nkabona ndi umukobwa undi nkabona ndi umuhungu biranyobera. Biza kurangira mbura icyo nkora ndanarira ariko nyine bigeraho birashira ko nabonaga nacyo ndi buhindure. Ahubwo mbyutse aho kujya aho gufata imyenda yanjye ngo nambare, nabyutse mitira kuri ya myenda ya mukecuru ariyo nambara. Ubitekereje ute? Wumvaga ariyo ikubereye? Kuki utafashe ipantaro? Nanjye byaranyobeye kuko nabasobanuro nari mfite bw'ibiri kumbaho. Wabonaga biri kwikora? Nabonaga ari uko nguko biri kuza mpita ko nambara gutyo nyine. Nuko wahise wumva se ko ari bya birozi bikugezeho? Watekereje ko ari biki bibaye? Njyewe ntabwo nari kubitekereza ko ari ibirozi kuko nta bwenge bwo gutekereza ibyo ngibyo nari mfite. Waketse ko ari iki kibaye? Nibajije ibyo ari byo biranyobera ariko nyuma nyine naje kugarura ubwenge biza kurangira nsanze ari uko nguko umeze. Amabere urabona ko yaraje. Ayo mabere amabere nayo yaje uwo munsi mu bitangaza. Yagiye aza gake gake biza kurangira abaye manini gutya. Nyuma yo kurogwa Minyago havuga ko rimwe abyuka ari umukobwa ubundi akabyuka ari umuhungu, icyo gihe biterwa n'igitsina kiri gukora. Iyo abyutse ari umukobwa yambara imyenda ya gikobwa akitegura nk'abakobwa ndetse agatambuka mu muhanda nta soni bimuteye. Yabyuka ari umuhungu nanone bikagenda uko. Nubwo benshi batabasha kumwakira kubera ibyamubayeho, ngo mu muryango we ntacyo batakoze bamuvuza ndetse bagiye no mu banyamasengesho benshi biranga. Ababyeyi bagiye kukusengeshereza abanyamasengesho barasenga, byatanze iki? Icyakora ikintu byatanze nuko ubu ngubu uko uri kumbona mbashe kuba nasobanura ibyambayeho ariko mbereho ntabyo nari gusobanura. Byagenda gute? Kwari uko nyine nari ikigurya gitereye aho. Uri wabaye gute? Wari uri aho ngaho nta kintu ushaka utazi n'ibyabaye? Mbega nta makuru abe namba nari mfite nta n'icyo gusobanura kuko kwari uko nyine. Hanyuma bagusengeye nko mu gihe kingana gute? Byafashe nk'amezi ane. Amezi ane? Uryamye aho ngaho bagusengera mu cyumba? Baransengeraga ariko byaje kugura ngasohoka nkigendera ukajya ahubwo mu muhanda n'ahandi abantu nyine bagashungera ari benshi. Ko byarabatunguraga. Umuntu twahita tumuza izi imbere yari umusore none yabaye umukobwa.
kuma nyine ni ikintu gitangaje cyane. Ntabwo waba waragize amatsiko yo nyuma yo kubona ibikubayeho ukavuga uti reka njye kwa muganga bandebere cyangwa se bambwira impinduka zambayemo? Bo kwa muganga ikizo niyo wanjyanyeyo baravuga ati ibi ngibi byose ni ibiki, babona nyine ni ibintu bihambaye. Bambwira ko ari ukunjyana mu bitaro bikomeye birenze iby'iwacu. Yumvise bimeze gutyo mukecuru afata umwanzuro kwa ngo nzakomeza nsenge nyine uko byaje abana ko bizagenda, kuko nta bushobozi bwari buhari, nta n'undi wo kudufasha wari uhari wari budufashe ngo tube twababe babasha kunjyana kwa muganga. None se ko ibyo bitsina bibiri byombi bikora, hari icyo ubugabo kirakora ndetse n'icyo ubugore kigakora, ubwo urumva ko rero byari bigoye ko mukecuru yabona ubushobozi bwo kunjyana kwa muganga. Kandi na papa nawe dufite arahari ariko ntabwo tubana. Urumva ko mukecuru wenyine ubushobozi bwo kunjyana kumvuriza aho batubwiraga ntabwo ari buhari. Nuko yabivuyemo biguma gutya. Naba nigendera mu nzira nkabona amatelefoni ari kumfotora, amakamera bigenda biza gutyo. Hanyuma uwo munsi noneho cyangwa se mu baturanyi mu nshuti zawe babyakiriye gute, babonye bigenze gute cyangwa se batangiye kumenya ayo makuru? Ageze nyine ukajya bagenda banserereza ngo ibyo nariye ngo nibyo bingarutse, abandi bakavuga byinshi nyine. Bari babizi ko wagiye urya ayo masaki y'abandi amatako ugatapfuna byose. Hari abari babizi kuko nyine harimo bimwe nk'abasore bagenzi banjye twajyaga tugendana, urebye nibo bashobora kuba baragiye batanga amakuru ibintu nk'ibyo. Hanyuma wa mukobwa wakoze ibyo ngibyo amakuru ye we arahari n'ubu ngubu ntabwo yari yashaka. Iriga nubwire ngo ni na mutoya, afite imyaka 40. Wowe ufite ingahe? Ndi ubu ngubu ngize 22 n'ibiri. Nuko nyine nawe nakuranye, nakuze vuba vuba, ngira imyaka nka 18 umuntu andeba akabona ndi muri za 28 n'irindwi gutya. Ariko rero uranigerera, wagiye kutereta umusoko w'imyaka 40 ifite 20. Kubera nyine bwa bukene n'abasore b'iki gihe ntabwo niba gikunda amasura cyangwa se ubwitonzi umuntu afite bakunda bakunda inoti, imitungo niyo bakeneye kurusha uko bakeneye urukundo. Umukobwa yari ameze neza ku mufuka. Ku mufuka wabonaga ameze neza, ariko kumera neza kwe niko kumera nabi kwanjye. Birumvikana. Hanyuma wenda mwaho warigeze ushaka kumuganiriza cyangwa se ubigerageza cyangwa se mwaravuganye nyuma y'uko bibaye gutya? Mbo nta nubwo twari kuvugana, kuko icyo yahoraga yigira ni ukongera gutya, kuba yakongera kumfasha mukezuru yagiyeyo amubwira ko nubwo bamwishyura ibya mirenge nta kintu ashobora kumfasha. Niko yavuze. We ntabwo uragerageza no kumuhamagara wenda kuri telefone ngo muvugane mugirane imishyikirano cyangwa se ubwumvikane? Ni umutima sinawugira. Iyo umutekereje wumva bimeze gute? Iyo umutekereje ahubwo ndarwara birushaho kuba bibi, sinshobora kumutekereza. Hanyuma we nta n'ikindi yifuza, icyo ashaka ni ukuzaguma gutya cyangwa hari ibindi akwifuzaho? Wese ubanza igisigaye ari ukunyica nkaba ku isahari. Ntako ni sena nyize ngo wenda yaravuze ati nzamukiza ari uko aje kundeba aje kunshaka. Simbizi umutware mugabo namutse menya ayo makuru
wenda hari nabikora ariko se nabwo arashaje ntago nakemera. Henshi bakunze kumwita umutinganyi ngo bitewe n'imyambarire ye kuko bataba bazi byamubayeho, ariko we ibi akaba byamaganira kuri. Hari abantu ushobora kuba bakuvuga ngo uyu musore cyangwa se uyu mukobwa ni umutinganyi, ntabwo nabyo babikwita benshi cyane. Ntago ari byo. Oya, ntago ari byo. Kandi ubana n'umugabo kandi ntaruwe. Kandi nakubwiye kubera ari bibiri bikora kimwe kiri mu mwanya wacyo gikora akazi kacyo. Muri make nawe ntuzi ukuntu wabisobanura. Nanjye nta busobanuro mfite kuko iyo nabaye umugabo urabyumva biba ari indoro nyine. Nakubwiye ko ari gushaka ibase y'amazi kuko n'ahandi najya ngo banyemerere. Se icy'umukobwa cyo nacyo ujya wumva ubishaka ukumva urifuza umugabo. Hey, byagenze gutyo nawe urabyumva. Ugane wa muhanzi Samuel ibiri mu kazi. Kumva Samuel yatinze. Ubushyuhe bwinshi. Ubushyuhe bwabaye bwinshi cyane. Ariko ikivugabo cyo kibyutse. Nicyo gikaze. Cyo kirenze na cya kindi nyine ubwo nawe urabyumva. Nubwo yivugira ko ibitsina bye byombi bikora, ahamya ko igitsina gore ari cyo gikunze gufata umwanya munini cyane, kuko aricyo gikunze kumara igihe kinini kiri gukora. Akaba nivugira ko rimwe na rimwe aba yifuza kuba yaryamana n'abagabo, ibwo ngubwo igitsina gore nicyo kiba kiri gukora. Ubundi akumva yaryamana n'abagore, ubwo igitsina gabo nicyo kiba kiri gukora, nubwo byungo bikunze kuba gake. Hari igihe byo wumva nawe ushaka umugore? Hee, wari wabigerageza se? Mba numva mbitekereza ariko nyine nkabona nawanyemerera. Urabona nawe uragerageza ngo umubwire umwongoshyoshye rebe ko yabyemera. Ntumbibwiye itavuga ngo twatabaye abatinganye. Baba bazi kuri uwo muntu. Ntabwo bazi ko ufite bibiri. Nabyo bazi. Hanyuma icyo gihe noneho ku munsi wa mbere icy'ubugabo gihaguruka nacyo kikajya mu mwanya wacyo, yabyitwaye mate w'umubanyi. Ngo wenyine uwo munsi ahubwo naraye hanze kuko cyaragurutse gihaguruka gishaka ikindi. Wowe se wumvaga umushaka? Njye se numvaga nshaka. Numvaga nshaka umugore. Nawe ashaka umugore. Ndimo ndibaza iyo filime mwakinnye byari bimeze gute, wabyitwaye umute abyitwara amazi? Urabyumva we gahunda iyo gutishaka iya kigore, nanjye gahunda iyo gushaka iya kigore. Urebye nyine byari bisekeje. Mu myitwarire ukurikije uko mbere witwaraga, wumva wateretaga abakobwa benshi, wenda bakuruta, hari n'abo mwanganaga mu rungano rwawe, urukuru ubu ngubu noneho bimeze gute? Imyitwarire yawe kuri ubu ngubu imeze gute? Kuri ubu nyine imyitwarire ni ya kidamu. Urebye kuba kuba igitsina gore nibyo byiganje muri njye cyane kuneza kuba igitsina gabo. Bivuze ngo noneho ntugitereta baragutereta? Urebye hari abana leta n'abagutereta. Nanjye rimwe na rimwe wenda nk'iyo imisemburo ya kigabo yongeye kugaruka, nanjye harimo nshobora gutereta ariko yamenya amakuru gahita nyanga. Ayabwirwa n'iki? Barayamubwira? Kubera ko bimaze kumenyekana, kumenywa n'abantu benshi, barayamubwira akavuga ati se wowe uravugana n'umuntu nawe wambaye gutya w'umukobwa mugenzi wawe, usura yakugeza ku kimwa muri abatinganye, ugasanga nyine ni ikibazo. Nose ubundi iyo ugiye gutereta ubwo umukobwa ugenda wambaye nawe ikanzu cyangwa ijipo nkawe? Icyo gihe ngenda nambaye nk'umusore. Imisatsi se iyi ngiyi se ko ari yayindi yo muri saro. Makiyaje nazo zisubira mu gihe. Niba cyari igihe witwara nk'umusore nta kibazo ukabyuka ukambara amapantaro, hanyuma igihe ubyuka ukambara amakanzu cyane rwose, biterwa n'iki? Ayo mahitamo yakora ute? Biterwa n'icyabyutse kiri gukora.
ndumwe narinzi ninagize ngo bikorera rimwe cyarimwe byose oya ubwo no kuvuga ngo nimba igice cyo bagaba ricyo kiri gukora nyine ndiruka ndi umugabo ejo ejo ni hatangira ni akora icyubugore tsaba ndi umugore nyine ikada hey warabyitondeye urabireba neza usanga ruko bimeze ndi nabonye ari komeza ariko nshara no kumara n'ukwezi ndi umudamu gutya cyubugabo kitara kitarongera kweguka nuko kigisinziriye hanyuma abasore bagutirita barahari koko hey barahari ntago bakuzi uri umusore mugenzi wabo oya ubwo bamuhurira hehe abo ngabo harimwe njya kubona ngabo narahamagaye akambwira ngo yarambonye ngarankunda nuko kubera ba bantu nyine bambona nambutse bagafotora amafoto bakayashyira ku mbuga nkoranyambaga ubwo ngubwo iyo baguterese bigenda utubwire mbere warateretaga ukagenda abakobwa ukabashyiraho bakemera noneho iyo bari kugutereta tubwire ukuntu biba bimeze iyo bari kundereta nyine urebye ni ibintu bisekeje gute kuko kumva umusore mugenzi wawe cyangwa se imyaka icyo gihe mba nubwo mba ndi umudamu ariko kumva umusore mugenzi akubwira ngo aragukunda ngo yifuza ko mwakora imibonano mpuzabitsina kumva ari ibintu bitangaje nyine binasekeje bajya babikubwira cyane ubyitwara mute kamere iyo bakubwiye iyo umusore akubwiye ngo ndagukunda uramusubiza ngo ikiyego yoya bivuga ngo iki kubera ya misemburo ya kidamu ari yo biri gukora ndamwemerera ariko ikibabaje ni uko hari igihe amamagara hari gukora iya kigabo ubwo urumva ko nyine ni intambara ijwi riba ryahindutse buri kimwe cyose kiba cyahindutse ni ukuvuga urujwi runini hanyuma iyo guhamagaye wabaye umugabo umwarimu usanzwe muteretana ubwo mufite n'ibintu mwumvikanye ufite ibyo muganira n'uburyo muganiramo abyitwara mate bigenda ute tubwire urugero ukuntu bigenda iyo amamagaye wenda mpita mubwira mpita kumwita nyine mu ijwi rya kigabo wenda alo agahita akambaza nyiri iyi telefone yagiye hehe wowe wundi utari njye ukumva nyine ahise agira ikibazo uhita umusobanurira se uko bigenze uko byagiye cyangwa se uramureka ndamureka nyine we akagenda avuga ko wenda ari nk'abandi basheri bari bafite telefone hanyuma ibyiyumviro uba umufite ako kanya ni bya bindi by'umusheri iyo uri umeze nk'umugore cyangwa icyo gihe noneho uba wibaza n'icyo kintu cyo kigushakaho ahubwo nge icyo gihe mpita kunangira kwibaza ese ni icyo nshakaho mba n'ubonye nari ibintu bigoye bindi ko wari sheri wawe asanzwe gutereta biba byavuyemo nta nubwo ubibyibuka ntabwo mba mbyibuka akaba avuga ko no gutereta abakobwa bitakimworohera nka kera akiri umusore kuko benshi bahita bamwishisha naho abahungu bo ngo bakaba bamutereta ku bwinshi nk'uko abyiyemerera ndetse avuga ko ari n'uwo babana ntawe uragerageza kubwira ati dukore imibonano mpuzabitsina mukanabigerageza mbo arahari tunabana ahubwo ariko igihe kinini nyine nk'iyo nahindutse gutyo arankubita arankubita induru zikavuga ufite umugabo ngubu cyangwa mwibanira gutyo ibyo kwiyeranja nawe urabyumva ni amasezerano twagiyemo turi kumwe gutyo nyine ariko nk'iyo nahindutse nk'umugabo
induru ziravuga yaguteretse yaziko wigeze ubu mu umusore nyuma bikaza yarabizi afite amakuru cyangwa yabimenye nyuma nayo yarafite twawe nyine kwa kundi gusa aho hanyuma umunsi muhubonana bwa mbere ibyagenze ute wabyitwaye mute yabyitwaye mate kuko ufite ibitsina bibiri kandi biragaragara ku maso sibyo biragaragara akibikubita amaso yabaye ati cyangwa yabaye ati bo yaratunguwe amaze gutungurwa arangije arababara cyane maze kubabara cyane nyine kundi natangiye gukubitwa ku munsi wa mbere tubonana yagukubise yaranwubise ariko icyo gihe hari hari gukora iki ubwo hari hari gukora iki ubudamu nicyo cyakiri gukora icyo cyari kirimo gikora atungurwa n'uko nufite bibiri ariko mbwira yuko icyo kindi cyo kidakora cy'ubugabo kuko mwiyo minsi nawe cyakirimo gikora arangije yahise ko nyine abikora amaze kubikora yarabikoze birakunda nyine nawe arabyumva isugi wari ukiri isugi nuretse ko ariwa mbere twari tubonanye nyine n'umudamu bivuze ngo nta wundi wari wakemereye yafunguye isugi yarabikoze ariko abikora maze no kunkubita ngo kubera iki namusobanuriye ko mfite bibiri asanga ndi isugi abonye uri isugi se yavuze ngo iki yabivuze ho iki nta nicyo hari gitumye n'ubu ngubu turi kumwe kuko yaza gusanga mfite bibiri nari n'isugi urumva ko inkoni zari nako zanyica ahubwo kandi ufite ugakesha ubusugi yagusanganye akuva ubwo mwahise mugumana twaragumanye nyine ariko nawe urabyumva iyo bijaguye ni ugusohora twanjye mu nzu akajugunya hanze nyine iyo byahindutse icy'ubugabo ngo cyagiye mu mwanya kiba cyagiye mu mwanya gukora nyine kigafata umurego nacyo kiba gishaka ikindi ariko ni igitangaza umubana we ni muzima nta kibazo cyangwa murahuje ikibazo wenda nawe wenda uretse kwenda icyabaga aricyo gikora mbonye aho njya nakigendera wumva wamureka numva namureka kubera yuko ajya amemukira cyane guhemukira kugukubita ese kuki n'ubundi we atagenda niba yumva atagushaka impamvu ni ukubera yuko aho yansanze nabaga we n'ahandi yari afite uko nyine yansanze mu mwiyonzu nabagamo bivuze ngo nawe ni kwa kundi nyine mwari musanzwe muri inshuti cyane oya niwe wamuterese niwe wanterese nyine ariko aje birangira tugumanye hanyuma kuri ubu ngubu gahunda zanyu ni izihe abantu muteganya kuba mwabyara ntabwo mbizi nimba nabyara none se ko nanjye hari igihe numva nshaka ibintu byombi birakora ntabwo uzi niba wabyara nk'umugore cyangwa ntuzi niba wanatera inda byose nta na kimwe nzi none se wenda iyo iki cya kigabo cyahagurutse kiragira kiranarangiza ubwo nawe urabyumva iyo cyahagurutse ni ugushaka ibase y'amazi kuko nta kindi nakora ibase y'amazi yo gukora iki nyine nkagenda nkajya hejuru nkagishyira mu ndi kikarya kigahora kigatuza iyo cyagurutse bigutwara igihe kingana gute kugira ngo bisubire muri kigore nibura ibase y'amazi ishobora gushyuha ikabira kubera ubushyuhe hanyuma hari uburyo abagore umugore usama wasama hari uburyo ajya mu mihango akabibona bino by'ukwezi ujya ubigira
Nje ni buri byumweru bibiri. Buri byumweru bibiri? Eh. Birashoboka se? Nze so burwanye ne sokondaga. Mm. Eh. Buri byumweru bibiri uba wagiye mu mihango. Abaga maduka yateye imbere. Niko wateje imbere amaduka. Eh, uretse ko byageze wo nyine. Ubushobozi bukanga. Bijya urabizi? Bijyahe. Amaranje mwe babindisha abana. Nibyo ukoresha ubu? Aha, ubu ngubu ubushobozi bwavaye turi no mu gihe cy'imvura. Ukoresha iki? Ni ukwiyeranje nyine ibitenge bya mukecuru narakataguye naramaze. Hanyuma se ubwo ngubwo uretse kuba bimeze gutyo, hari uburibwe wumva? Uburibwe? Njye mbabara cyane kurenza n'abandi ahari. Iyo uri muri icyo gihe cy'imihango. Wenda iyo utayirimo ubuzima busanzwe, hari ubundi buribwe wumva? Mbo uretse nko kujya nikanga buri kanya. Nikanga? Hari nk'igihe nyine njya kumva sinzi ukuntu bigenze mu mubiri. Nta kindi. Uba wikanze iki? Ni iki gituma wikanga? Hari nk'igihe nibuka umukobwa ambwira ngo nzakuroga. Nabyibuka ngahita nikanga. Nicyo wabwira abadukurikiye muri aka kanya? Mbo icyo nabwira abadukurikiye ni uko bamfasha bakaba baneza imbere kuri cano yanjye ifite filime ndi gukina inyura kuri cano yanjye yitwa Miss Minyago Series. Bagashyiraho bagakora subscribe, comment ku byo nagiye nkora n'ibindi bigiye bitandukanye kumva afite byinshi imbere. Ukinana nande? Mbo hari abandi bana nyine dukorana binaha iwacu. Nibwo turimo dutangira. Urakoze cyane kandi ndagushimiye ko wemeye kutuganiriza. Tukwifurije kumererwa neza. Murakoze cyane namwe Freemax. Nshuti za Freemax TV, nkuko mwabikurikiye twari turi kuganira na Miss Minyago. Ni Minyago harya? Yego. Ni twaganiraga rero watubwira ibyamubayeho, ubuzima bwe uko amerewe mbere yahoze ari umusore aza gushiduka yabaye umukobwa mu bintu atamenye nawe uko byagenze, ngo aho yagerageje kwivuriza byaranze nuko nguko yiyakiriye. Turashimye mwese mwana natwe umunsi kundi kandi mwakurikira n'ibiganiro tubategurira. Dukomeza kubarekera gukurikira ibyo tubakorera ndetse munakora subscribe kuri Freemax TV. Mwari kumwe na Ngabo Jules Jean Pasteur.